icyo nibaza sha umva nzanira ka kaboro ka polisi niba hari umuntu wakoze kari agashushanyo ko muri polisi aka njyewe ndamugurira icupa nubwo polisi ngo itemera akantu kanyo koko ninde uhita muzakugeza mu rugo icyambere buriya ninde hano haraburaho imodoka imwe n'abashoferi bemewe we hano hari akangakuzanye siko karaburi taxi voiture polisi na ambulance imodoka ibura ni iyihe hirya hariho nitwara imirambo ndumva ukantu harakabonye iyi ngiyi iraburaho itwara imirambo kandi urumva ko imirambo yabonetse iburasirazuba motizi mu majyaruguru hariyo moto hakaba hari n'umunyamaguru umushoferi ngo yanuye urumva hano hagombaga kubaho iki kintu cyo guhitamo hano rero urabona nk'iriya modoka ya gatatu abantu bari kuri youtubura ngo babarebe ya gatatu suvuye he utu ya gatatu nyine ambulance ndavuga polisi hari abantu nzi ngo bagiye muri polisi gukora iki bafitanye isano na wa windi porti ova urabona buriya turasobereye mu bintu byo gusoma kiminywere urabona twebwe bute ko buriya bute ko iyo twasobye turabura wowe urazi ndatashye cyangwa mpamagare gavana na kagame namuhamagara mpamagare perezida shamubwire ariko murashoboye ye afande kabera uwo muntu ntabwo umufite epfo mu majyepfo ihuye atambwira se ko harimo igikomerezwa ndasinkubeshye buriya abantu bari bazi ngo ninjya kuri noheli dore nta n'uwanguriyemo n'agacupa niyo mpamvu nari ndi tayari kuri noheli babantu hano birirwa bavuga ngo dukundane harya ariko hari reka mbasomere ijambo ry'imana ijambo ry'imana riravuga ngo bavuga ngo mana sibo bazayibona ni impamo ya mungu babandi bose bavuga ko bankunda nta n'umwe urimo kuko batagukunda se cyane nta n'umwe urumva ni iki se wababura amagambo masasa abiri nk'igisigati zikarisha nta soni urukundo se ni iki ni urugambo se ntegereze mariya yibaruke mbura umuntu umbwira ati nyura aha dore nawe uri umubyeyi nkunda usoma agakoma njye se mba ngoye njye nywa agakoma aha dore noneho ifoto nyayo rero uve ku birango by'abashoferi bemewe abemewe n'ubundi iyo uri muri taxi uri ku mushoferi wemewe niyo witwaye ufite perimi do conduire nawe uri umushoferi wemewe abasare tube tubaretse ariko abasare ni ingenzi n'ubu bavandimwe ndacyabahamagarira ko abasare bagomba kubatwara kuri bonane tukaba turi kumwe n'ejo bundi tugakomeza hano kuri eshatu urumva eshatu muzagaruka mu kazi nibyo mvuga nyine ariko dushobora kuburana nyine polisi imubwiye iti ruhuka wari urushye koze imirimo y'ingufu urabona nk'aka katagisi ngewe kuri twita nari nagiriye abantu inama nukabye ugakora amahano nibura polisi gutware nibura ntibirutana uraho guhuma ntiwareba imirari jona polisi isi iragutwara ikakujyana hehe oya imujyana hose ariko ho abazavayo nibura sibyo urasaho guhuma ntiwarura imirari kuko wikoze ikabwayi dogiteri akavuga ati akarihengura ati rukuhiye ariko ndimo ndasuhuza dogiteri twari tuziranye kera iwacu ku ifishi yarebaga muri sanse ni ariko bareba neza ashaka yateretse ako mfite n'undi maso y'inyana hari n'undi tuziranye dusangiye umwuga dore byagize bityo barabipepa ibintu bijya bihagarara neza urabona kwa kundi muri demaraje umupolisi avuze agafirimbo ugahagarara imodoka ikajya ibyinitiye ukajya areba munsi y'ipine agahindura ngo arebe ko ibintu birimo amaso ubu niko arura ubwo se aho kugira ngo ugende muri ambiranse cyangwa iriya yanyuma ihera iyi vani urayireba ntiwagenda muri polisi kuko wowe nibura urabona izindi ziri muri parikingi ariko iriya urabona yafashe icyerekezo wirega uba ugiye utazagaruka urabona izindi ziri muri parikingi zifite yafashe diregisiyo rwose ziriya zireba muri ariko uyu muntu wakoze aka kantu harya yitwa nde wa munyamakuru wabaye umupolisi inyasi se nyansi rwose na bene wabo nyansa ku icupa ni bene wabo ariko umuntu umbonera inyansa inyasi inyasi akaragatangaza ariko akagakorwa n'undi ariko n'abadizayina ariko nk'umwanditsi mwiza ashobora kugashushanya mu dizayina aka kadoda ashobora gutanga imbata igishushanyo mbonera akavuga ati nta kuntu mwanshyiriraho izitwari zakumurira izigira zite
abantu bagiye muri ambulance ariko namwe muri imbwa muzindi imbwa guteze zitembera ni gute umuntu kubera bagiye muri ambulance ni gute umuntu mukuru nese amagara yaku amagara yakugoye aho ngaho araho bihurira buretse buretse bari kubisese ngo tuvuge ngo bagiye muri ambulance batanga ubuzima yararyamye mu rugo se yarari hariya wenda aranywa iramukorira yuba erega hari nibihararumbo shora guhura nabyo mu muhanda bikagukoresha penalty ariko ka tuvugisha ukuri ni gute sibyo umuntu muzima areme isoko akagura imodoka agakorera amafaranga yo kuyigura bugacya akavuga ati imodoka igomba kumfungisha kugurumva abana ahubwo twese urumva tudakwiye kujya muri rehab oya uretse ibintu tubishyiraho ubwenge umva kuraho biriya bya ambulance hano tugiye kuganira kisirimu katuganira ibintu juna warayifashe sinshaka kumenya uko byagenze ukorera amafaranga ujya mu isoko wishyura miliyoni 5,130,000 sibyo ugura imodoka ufata igihe cyo kwiga kuyitwara ukorera perimura yitahana sibyo usigara uburu bwenge buri ku kayiko bukubwira ngo imodoka bayitwara bari kereka gufata icyemezo cyo kugira discipline muhanda nubwenge buke busaba kujya ku kayiko kurusha ubwo wakoresheje ushaka miliyoni 100 ngo ugure vewiti sibyo ntabwo ubyumva se nsubiremo ubwenge buciriritse nubwo kugenda mu modoka kurusha kuyikorera ariko uzi kugira ngo uzagwize miliyoni 100 ugure imodoka uzi kugira ngo uzagwize miliyoni 5 ku muntu uciriritse nkanjye eshatu se ugure ka kandi gashaje ucaho abana bakajya baseka kandi twita ngo bana muraseka iki cyangwa papa mesa akigura ko kujya twara aha ibirayi ibirayi warangiza ukambwira ngo wabuze ibyo bintu byose warabikoze ni nko kuvuga ngo wubatse inzu unurangije unanirwa kuyiryamamo ukajya urarumena ibirahuri ari we wayubatse urumva ubutabura utuntu duke turi seriously uri kwa muganga kubera ko yagonzwe n'umusazi n'umusinzi nge niko ntabwo mfite izina twabita n'abantu badashinga badahwitse we yagize ibyago ariko ni gutureme isoko bakagufunga n'imodoka yawe depite muzima ubuharuri urora fade ariko ngo n'umumanda n'umwe abapolisi benshi batera igihunga abashoferi batera igihunga abashoferi se aguhagaritse se ukarenga umuhanda no kumubonerega yego bikira amarira ndega hari abantu babararijike kuri iriya myenda uretse mu bwiza ukuri ntabwo ushobora gutinya umupolisi utazi kuri inkozi y'amabi iyo uzi kuri inkozi y'amabi urahungabana jona mvuye ku rusengero twaririmbye urumva mbonye yari arimo arishyiramo utuntu twa hano kuri stade mbonye ngo yubatse ibitangaza ngo yarena yari yarabananiye ngo yayujuje we yagize atya aravigiriza urabona buri abantu dusenga tw'abapolisi ibintu byo kuvuga ngo hari buze wa wundi dayimoni ntitwamuhejeje hariya dayimoni we buriya mwaramuhebye yari ubwo yaje ariko kubera ko Yesu yatubereye icyambu yego shaka twagizemo duti urabona iriya rero n'ukuntu yari yuzuye hasi hejuru bajya bavuga bati yatubereye icyambu tukajya uruhande rumwe uratubona tukagaruka urundi yewe mbega injyana aho reka mbere byose ko byari ukubyina aho kubyinira ntuza muri night club ntakibumenya amazina ziracyagira amazina ama club babyiniramo mperuka kadirake na KBC Kadirake se urayizi nizo ukiye cyose iyo bavuga ngo umuntu avuye muri boate bavugaga kadirake cyangwa kebisi ntabwo mbizi niba haraje izindi ni umwana bambwira hari izindi zaje abantu mazi boate mumbwire sha hariya twikoreje muri ya stade urumva ngewe mpuye na polisi nka saa saba saa kumi se tuvuye hariya turaririmba ukuntu Yesu yatwimanye haleluya amena arya saa kumi n'ubundi muragenda hari uwo turi muri guma mu rugo se tuvuyeyo bagahagarika bati nkajya ku ruhande bati noheli nziza niko abapolisi bose bavugaga ni mpamo pe noheli nziza n'umwaka mushya nta muntu watabwiye icyo kintu keretse wenda wari umaze guhura na honorable uramuvuga tuzi ico nico mababare perezida sheja undi akamaze ati nuwo njyanama se ko wa repubulika yatubwiye ngo tubavunire intambi tubazirike keretse niba ari uwo njyanama noho repubulika yatubwiye ati mubazirike no hari abandi we babayeho umwarimu ku rwego rwa dogiteri we baramufashe arangije ababwira ati wese uramfata nkane tumumpe ka design ayememba urumva arangije akakubwira ati noheli nziza n'umwaka mushya na mina ati ko muraye mugenda birori byaryoshye tuti cyane ati mpa perime na karite jone ukabimuha ugasohoka nkamwana icyo mbakundira bagupimira hanze kuko mu modoka ushobora kuba watwayemo abantu bitabye imana kare
banyoye inzoga bataramenya izina wende uhumekiyemo n'abandi bagukikije bahumeka bishobora kuzamura imibare ntabwo apima yicaye imodoka urakubwira ugaparika neza ati zimye imodoka ukazimya rwose ukakuramo ko ntacyaho ugasohoka muhaye karite jone na perimo ati huhamo ngahuhamo agasanga mfite zeru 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 uzi ko hatazaho na rimwe nta na rimwe nkamubwira ntavande ntahubwo niba hari ikintu cyo kunywa mufite urabona ko harya ngo wavagaye hano kuririmba ko Yesu yatubereye icyambu urabibona byari nko mu masaha cyenda turirimba tuti yatubereye icyambu urumva yaratwimanye urumva nizo tuba turirimba kandi nari ndushye nk'uwo bakodesheje urumva hari ukuntu ubwo nawe wabyinnye nk'uwo bakodesheje nibyo mba mvuga nyine mba narushye nabyinnye ubukode ariko ikibazo nta n'ubwo abantu mwese mwagomba kujya kubyina kwa Mbonyi cyangwa kwa baba n'aba bakobwa bato ba Dorokasi n'abandi barabyinaga bitandukanye wowe wagiye mu kabari waguze inzoga zigusindisha ubura ibihumbi icumi cyangwa bitanu by'umushoferi usanzaho ngenzi kera igihe cyaguma mu rugo tugiteri rwose muzima kandi ni umuntu ukomeye uzwi anywa agacupa saa moya abona zirageze kuri hoteli na bagenzi be ahamagara mu rugo ati sheri bitese ndati sawa ati nari kumwe na Jonathan ntuza ahantu ndati ati saa moya zitugereyeho ati kandi ibintu kabera yadukanye byo gushyira abantu kuri televiziyo nciyeho isi yagwa ndati si ubwo turabigira dutera ati saba uruhuye ndati ko nananyoye se kuko burya wabaga wakerewe ukanahuhamo umugore atubwira bigira uti ati ahantu muri se murabona uko muryama ati turi kuri hoteli ati fata icyumba da kugira ngo uce kuri televiziyo ntiwabona ikiguzi ubyishyura ariko icyumba ntushaka wishyura amadorari igihumbi uryame yavuze ati natekerezaga saa moya nkahaguruka saa kumi n'imwe ahundi ati nabona saa moya ziguyemo nkabwira umugore ati gahunda niyayinda ati iryamire muvandimwe prinsipe uwo nuri kuri urwo rwego ushobora kwishyura hoteli yanayinywereyemo ariko ni gute umuntu muzima ufite amafaranga ashobora kwishyura hoteli ushobora kugura imodoka ingana ityo unanirwa kugira ubwenge bwo kugutika nshaka umusare kamuhamagare taxi yego kapusi hariya niko zitwa uratelefona apfa nomero y'umuhamagaye atoke ati katuguhe taxi ikwegereye ntabwo bitwara iminota itatu baba bakubwira icyapa barimo ngo usohoke ibyo bintu by'ibisirimu biri i Kigali ubirengaho utenya kuba honorable bakagufunga honorable harya uramutse utwaye taxi voiture igendanwa abantu batanu umushoferi ariwe muzima bane ari intere banyoye byeri biremewe nushaka kuba ufite kwasiteri bose barambaraye umuntu ari hejuru y'undi kuko icyo polisi ireba mu muhanda ni ukureba niba utwaye ashobora gusoma ibyapa agasoma umuhanda ashobora gutwara ubuzima bw'abafite akabagezayo amahoro none se ubundi mwicayemo muri bazima shoferi ari ugenda nabi mwe mwicayemo mwakora iki kuri shoferi ngo atware neza twe dukeneye umushoferi harya muri iki cyumweru sibwo bahamagaje minisitiri w'intebe mu nteko ishinga amategeko agiye gusobanura ko impanuka zibera mu muhanda ariko akamata ko bimo byacu murayicaye rero nicyo bivuga none se bari bahura nangire ntiyagonze umuntu ariko nyine ntabwo acumura yicaye mu buryo bumwe icyo ashinzwe harimo nyine iyo bamuhamagaye hariya bakajya bamubaza akajya amira amazi ntayo yanyoye kuko adafite igisubizo si byo se araza agatumaho umunyuzi ati niko uzi ko hariya nari ndimo mbira icyuya mu nkweto wicaye iwawe kubirusha ubwo munyuza nawe kikabira cyamara kubira nawe akamanuka hariya yitwa Ngendahimana yitwa Ngerade wa traffic n'abandi bose akavuga ati shati muzi ko mvuye kwa minisitiri w'intebe ariko ati safari ibyo bambwiye urabizi ndatoya ntabwo bavuga ko utabizi urashaka abasinzi ibintu bicika bite uramwumva nawe rero yamanutse ku murongo wa polisi harya babyituma ku murongo bya bintu mu gitondo ba polisi bajyaho cyangwa abasirikare mumwiriwe hehe kuri foreign nibyo nise ku murongo nibyo nari nisa asambure hindi y'abanyeshuri uzi icyo ababwira umusinzi usa nawe uwakuma kerekanye ko karenze ibice 88 by the way gatanga ibice byinshi mirongo ba bantu bajya bavuga ngo yanyoye energy ngo baramupima barakubeshya
uzima mbi kubwira nge nari ndi kumwe n'umuntu twakoranye tuva kuri tere kandi yari yanyuye nka yenagiye byiri duhaguruka arambwa ati rero nintanguziye nagiye ndasinzira ninsinzira rero utwaye uri wenyine nawe ushobora kunanirwa ugasinzira reka rero nkamwe ngume tugende nyine dutera story tumugezeho barampima basanga zero zanjye zihora ziparitse gende umuporoso narabatijwe ndakomezwa buriya Jonathan mfite umuhamya rega ubu ngubu ngiye mfite umuhamya birinda abagabo musenyeri hari hano regisi ritayadi yarankomeje yaranda nangira bagasanga mfite zero haba harimo zero ntizasasita urabona sasita iyo yuzuye amazero abamo nane namubwira umupolisi ntari ko bambwiye ko abantu banyoye nagi nabo ngo bipima ati se ati keretse imashini yagize ikibazo tubwira uwo mutipe twari kumwe nubwo yari akiyifite iyanywa ngo ahuhemo ahuhamo urumva bipima zero n'igice kimwe igice kimwe kandi ayifite arimo kunywa none haratubwira ati nyine ipima alukoro kandi gaze nubwo idafite alukoro ariko uyu mwuka nako ntuziriya energy gaze yayo byanga bikunda ifite akantu yazana atari ko niyo wanywa ikarito ntibyagera no ku bice bitanu niyo wakwicara ukazimuhari twese twicaye wanze ugahuha ntibyageraho rero bavandimwe abantu muvuga ngo urumva ngo nayo nanyoye kamwe ubundi buri ibintu by'ibisirimu nufata ikirahure kibyeri sibyo wifata kontake wowe urahitamo iyi ni kontake iyi ni kontake nubona uteruye ikirahure kontake yishyire hasi cyangwa se uhitemo amazi ari amaduka eshanu tukweretse uhitemo iyo uri bugende mu karere ka Gicumbi rero ngo batangiye ubukangurambaga bihitamo bokanyagwa ntibagende muri tagisi gusa ariko imodoka ni nyinshi urumva polisi yazanye eshanu abantu bahitemo hariya ni ubukangurambaga irasa nk'aho ibwira ngo ubwonko bwawe bukubwira ko ukwiye guhitamo iki akarere ka Gicumbi siko bivuga katangiye ubukangurambaga ngo gukora iki ngo kagira imana mwe ntabwo byakegera hejuru niko iva akoreho simba bishya ayo mafoto yawe ntabwo yakegera hejuru uretse gato none seka nkubaze ngiye nsomye titire wowe bari kuri YouTube ni inkuru ya igihe.com wowe ni bayinsomeraho kuri YouTube bambwire ngo hanyuma seka mbaze Meya Manuel ni ugenda agira atya tizana ndore ese Meya yitwa Manuel uya buretse soma inkuru twumva ukuntu barimo bazisaka ndashaka kumenya irumva abaturage nibo ngo barareba abagenzi babo abagore n'abakobwa b'igicumbi uburyo bambara bakabona iyo myambarire iteje inkeke noneho bareba iyo myambarire ngo bareba uwituye hasi ugize gute ugenza agatenge kakavaho bakavuga bati mwakabyaramwe none rero ngo Meya yababwiye ko ibyo bintu arabibona ngo nayo bagomba gukora ibishoboka byose n'ubuhamya batanga hanini bagamije gukangurira abagendera muri uwo mujyo kubera batambara utwenda tw'imbere ariko uri n'utuza utwenda tw'imbere tw'iki kukigika cyanyuma kivuga ngo baganiriye n'igihe bavuze ko hakwiye gukorwa ubukangurambaga bwo gukebura abakobwa n'abagore bajya ahantu no mu mirimo itandukanye batambaye amakariso icyo ni igika cy'inkuru utwenda tw'imbere watangiye kuzana uzi ko abantu bagira ngo nishuru jipe cyangwa nisengere ni ikariso ngaho rero ikibazo nibaza buretse ariko se ubukangurambaga abantu b'igicumi mumbarize Meya nubwo yagiye muri ko bari mu kiruhuko harya nabo bagira konje ariko uko biri kose kare ntibakoze oya abantu ntabwo bakoze ariko umuntu umumbonera amumbariza bamuca akavuga ati mukobwa ngwino hano ndore ko wambaye rwa rukariso akarumuka kariho rumva hari ubu ntihahiye mu matsinda yo ku mbuga nkoranyambaga hari uwo nabonye umwe washyizeho komanteri ni umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge arangira avuga ati mwakabya ati ubu rero Meya ahangaha agiye kubohereza Gitifu ati ubu ba Gitifu nibo bagiye kujyayo mu bukangurambaga ubukangurambaga abantu baramenya babuhera hehe barabusoreza he mwakabyaramwe narebye ndavuga nti nyamara rero uburyo aba bayobozi bacu baranagafite ariko barakiha none batakihaye babigenza gute barakiha barekeraho se kandi ikibazo ari ikibazo abaturage batatse gusa n'ujya kureba
urareba amajwi y'abataka ntahatandukaniye naya babandi batakaga bavuga ko abantu ngo bambara ibintu bigufi ngo bigabatera ibibazo. Kibamba ibintu bigufi ya ngo bibatera ibibazo abanabo rero ngo baragenda bagakora impanuka bakagenda bashingura bigendera ngo bikabatera ibibazo kubera ko babonye rero wowe yagenda ashaka kumenya abantu gitifu yaragowe koko kuko urumva niyo meme ko agiye kubukangura mbaga agiye guha amabwiriza ba gitifu ngo akore ubukangura mbaga bwo kwambara amakariso ariko isi zageza he sibyo ahubwo se hanyuma abagabo batambara amakariso bo ntabwo babaho mu giturage abagabo batambara amakariso ntibahari bikicikize hanyuma abagore bo byicuki ahubwo se abagabo barabareye abagore bo abagabo ahubwo batambaye amakariso bo ko byagenda binagira bitya biti Kampala Mombasa Nairobi Kigali abagore bo byishiki bekagenda se bifata fata bigenda oya bigira bitya biti hakurya yambu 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 bo nukuvuga ngo ibingibi kuba abantu babivuze umunyamakuru nawe akabyumvamo inkuru nuko ari abagore abagabo bo abatambara amakariso bo ntacyo bivuze iyo bagenda se bikorepfo bikora ruguru abagore bo ntibabareba ni nuvuga ngo ubu hagiye kuza amabwiriza n'ubukangurambaga bwo kwambika abagore amakariso ngo abagabo batabangamirwa iyi ntambara ntago ushobora kuyitsinda meya ahubwo hari izindi nkuru zigeze zisohoka urabona muri gare cyagiye bisi ziba zabuze muri gare ngo ari giye nyine baba bari ku murongo babyigana bose bagira ngo barebe ko umuntu yabona bisi ngo yinjire atahe none uko bari ku murongo abagabo bari inyuma sasa umukobwa akaba yihagarariye aha inyuma hari umugabo no hanyuma uko ahagaze rero sasa ngo nawe ngo yibagiye gushyiramo kamugondo noneho ngo bigatangira kujya byigira bitya bigasimbuka bagasimbuka umugabo ahasha amafi mabisi abamenyereye amafi aba mu mazi hariyo bita ngo ni kabambari uyu mugabo yashye kabambari mbisi nako nzikiri nzima ikibazo kugeza ubu ikibazo nta nubwo ari uko mugabo atambaye iyo mugondo cyangwa iyo kariso bavugaga ikibazo ni gute atekereza ko ashobora kuza kitsirita ku mugore umuhagaze imbere byo byo bigize ni cyaha ikihese ariko namwe ndamugakabye ibyaha mwabigize ibyaha cyaze kiri hehe hanyuma kankubaze uhagaze nko muri gare hari umugore akaza akajya afata ku gitsina cyawe byabigize iki cyo namarorerwa ariko na bibiliya irabivuga none se umugore ukora ku gitsina cy'umugabo ubyo byo hanyuma umugabo wa araza agakora ku cy'umugore ahagaze muri gara akajyamo amwitsi nta gikora ubwo abahagaze kuko begeranye atashyizemo ka mugondo bikajya bigira birya reka nkwereke iki kibazo cy'igicumbi twe kwirwa tunakiganiraho nuko ubura icyo bakora ibashaka kubukangura mbaga gicumbi ifite abana buzuye imihanda bari mu byayo cyombi imirire ni ibintu urumva kesa ari nyinshi hari imirimo y'imvune ikoreshwa abana iyo bari mu imirire mibi bajya batanariye neza none mugiye kujya kureba ngo abagore bambaye amakariso n'abatayagira mwagiye uretse kuba bateka abata umutwe usibye ko n'uyu munyamakuru iyi nkuru yakaye nawe nta ufite bose yakabaye yayizanye muri showbiz cyangwa se muri byenda gusetsa akaba afite igika cyitwa byenda gusetsa akajya ashyiramo ati noneho birashekeje imbumba ngo bagiye kureba abagore batambaye reka tubaze twambuke igisa yumva niho honyine visi meya w'umugore yahagarikiye abantu b'abagabo babakuramo imyenda bakajya babatsirita ibyumba haba amahano menshi abagabo babakarabirije ku musozi bambaye ubusa murabyibuka none batangiye bagiye no kumenya abagore bambaye amakariso n'abatayafite ubwo rero mugiye kujya mugenda mubiri hari ikinyamakuru cyandikira igicumbi cyitwa Gicumbi News ngira ngo Gicumbi News mo hafa harimo ijambo Gicumbi kiri kunyibagira icyo kinyamakuru kigeze gisohora inkuru muri uyu mwaka mu mwaka washize niba atari uyu kuntangiriro bari kuvuga ku kibazo ngo ni umuntu wari wagiye mu isoko umugore yari yagiye mu isoko yiyambariye tuno tujipo tugeze barya basigaye babyita ngo nitinyukura ashoboye yari yiyambariye tinyukura ashoboye uko yunama agira utwa haha ngo umugabo uhagaze hirya wari winywereye ku cyuma arareba araza araterura kubita hasi inkuru twasigaye tuzibara abazumvise bose bari bifashe ku munwa